okushoma isoko kwaba mbuga z'uburebezi bwa Ankore egendo no kureba ngo abasherine batura no businge omukasheshe bakakushanga mbara bakakushanga munywa ikinisa cyo cyo cyagira cyita ecyo ni kimwe hari byo onke kindi umwaka wo gukunko burebereze nabwe tukaguhayo aha twagweta umwaka gw'abashija numureba abashija nababura munongo mu kanisa abana babojo bagire munongo mu mico mbi yo kuryenja inebinde bitokosa bwonko no kusindana no kurugoma mashomero n'ibindi ngembe abakazi binji abashija binji nibije n'abatugame nk'untu wenda kutana nk'untu wenda kutana mwe no murumo gw'abantu wababizira bizire kugira ngo mutubasa suta amakaga gagarukanisa ntubasa suta amakogitwa nicumanyisa kanda bibembeza abatwaye gese ntujya kuba aragende bagaruko wabo nabo bete nkiko nkeza abo kwa twashomesa leaders only so ntwena ngo ubunta haragende umburisa bwe umusaba dikonubwe bete workshop ezi twaza ayishomero rye beneza genis erukshangwa omukisenya ho muri murambara abanabo bagitaga ni mashomero okujaguza ibi bakuzire na revujere ombizambi cyamushaje bete bya pure e ebushoziwe esande ehwire Mbasize koro ubonero mukaga ari erishomere Beneza Primary School ishemerero munonga I'm so happy because my teachers have put in a lot of effort I need to get 6 aggregates because of the support of my teachers and because of God and I thank them so much for the support and I hope more pupils will come here so that they can The thing that has helped me to get 7 aggregates is this school is on a process that it's God fearing and my teachers are the best here in Kisenyi Mbarara ni sima mukama kandi namasemerwa minje munonga ahabwo mwakogo abeje ba P7 kubasa kwikira higuru tusamisa abana satu na bana tubasize kuya yabana abirnomwe on first grade kiwakize na businguzi echi nacho asaf ya chobora nsima mukama nsima director w'isomero Dr. Jova Byarugaba abwo kubasa kutusupportinga in academics and in God fearing bonna bakoze burundi abana baffe faba ina kimwetaga kireka embara mulete abana abati bu worst ndi senyomo Gideon ahomrembara